kandi dukoreshe umwanya wacu neza. Tubanze dusome hanyuma tubone kuganira. Abahageze saa 4:48 kugenda tutangire hamwe. Aravuga ngo mbese ntiwari wabimenya? Ese nturabyumva? Imana ihoraho, Uwiteka umuremyi w'impera z'isi, ntirambirwa, ntiruha. Ubwenge bwayo ntiburondoreka. Niyo intega barambiwe, kandi utibashije mwongera mw'imbaraga. Abasore b'imigenda bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose. Ariko abategereza Uwiteka bazasubizwa mu intege nshya, bazatumbagira mu kirere bagurukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Zaburi 78 duhere ku 34. Haravuga ngo uko yabicaga babaririzaga ibyayo, bakagaruka bakazindukira gushaka Imana, bakibuka yuko Imana ariyo gitare cyabo, kandi yuko Imana isumba byose ari umucunguzi wabo. Ariko bayisesengeshaga akanwa kabo, bakayibesesha indimi zabo, kuko imitima yabo itayitunganiye kandi batari abanyamuraba mu isezerano ryayo. Mwakire ijambo ry'Imana. Amena. Ya mbanze gushima Imana ko impaye umwanya wo kongera kuganira n'abera bayo bateranye hirya no hino ku migabane yose. Imana ishimwe ko tukirimo umwuka duhumeka umwuka bazima, kandi tukirwanira cyane kuva amagambo y'Imana. Amen. Hano hari abantu bakuze bakwiye kugaburirwa ibiryo bikomeye, kuko ni abantu bakuze mu mwuka no mu myumvire. Ego. Ya Pasiteri Mutabazi umunsi umwe yaravuze ngo yaganire na mushumba mpamye ukuri rege wanje muri fakulte ya teoloji, nibanyumva nawe ndamushuhuje. Ego. Aravuga ngo hano haba ijambo koko nahasanze byinshi byiza. Ubu ngubu mu nsengero nyinshi usigaye uteranda ugataha wamenetse amatwi gusa n'imiziki, ntibagisenga, nta jambo ry'Imana rikivugwa, ahubwo bagashaka utuntu tw'urwenya cyangwa utw'inyigisho z'iterabwoba. Harimo na kwa kundi kose kw'amafuti ko gushakisha uduheko. Ariko hari unasanze rwose, naje kuhasanga ibintu twari tutari duherutse, kandi twarabihoranye. Imana iha umugisha abayobozi batekereje iri huriro rya Nibature. Amen. Ibagire neza kabisa, kandi ndabizi ko ari Imana idakiranirwa, bafite ingororano. Ego. Imana iha umugisha abashumba bari hano kubera amagambo meza bari mu kubavugira, amagambo y'ubwenge kandi yuzuye umwuka, hamwe n'ubuhamya bwiza bukomeza abantu. Ego. Imana iha umugisha ababyeyi baba mama bahora ku gicaniro, abarinzi batwubaka cyane, umuntu akumva asubiye kandi ahantu. Mwese nubwo ntavuga uko umuntu wese ari na contribution agira kuri iri torero ryo ku murongo, Imana imuha umugisha. Amen, amen. Ya. Mu
muri iminsi nasobanukiwe karatangira gusobanura no nasobye nasobanukiwe indirimbo nahoraga ndirimba kayirimba nkayumva ariko naje yumva mu kandi minsi usobanuye mu ntangiriro z'uyu mwaka ubwo mugenzi wanjye yansigaga nibwo nayumvise cyane yagize n'umuntu wari wasobanukiwe neza ko hari ahantu hari kandi hari ahandi hagibwa nanjye za kuzumva cyane aririmba yandirimba izivuga ngo ni kuko iturizwa n'ibyago biriho ngo kandi akize igihe gito nanjye nzakongeraho ndavuga ngo kubera iki turangazwa n'ibintu by'igihe gito akabizo birangaje abantu kandi bikakurangaza utazi gusigara je mfata ndo kuva ngo ni kubera iki ngo kubera iki turizwa n'ibyago ariko ni kubera iki turangajwe nabwo buzaba ari byiza turangaje kandi nabyo ari by'igihe gitoya twaravuze ubushize ngo nizoza no gukomerezaho ariko nubwo bidasa neza niryo jambo nkomerezaho ego twaravuze ngo Salomo ntiyasajijwe n'ibyo yasabye Imana ikabimuha ahubwo icyamushajije n'ibyo yongerewe ego ingoma idafite intambara ubwami budafite uburwanya ubutunzi butagira ubundi babwigeze bimugira umusazi ngo yiganye no gusara yageze ubwo yigana no gusara ngo yumve uko uza kumera bibiri ziva ngo nta kintu cyose umutima wifuzaga nta na kimwe yabuze ariko Imana ishimwe ko nyuma yaje kwigarura yandika igitabo tugendera kugeza uyu munsi aravuga ngo zose yasanze ari ubusa ni nko kwiruka inyuma y'umuyaga turakomeza ijambo ry'inyongera ukuntu irangaje abantu kandi usanga iremereye abantu cyane nyuma yabwo ugasanga kuremerwa kwabo kubateza izindi ngaruka bakaremererwa ibyo twahawe kuva mu iremwa ry'umuntu ni byiza pe kandi byari bigoye cyane ariko ibyo twongerewe ngo tubeho nibyo bituremere ego munyumve neza ibyo Imana yageneye umuntu ikamurema mu shusho ye ikamuha isi ngo ayitware ikamuha ubwenge ikamuha ibigoye ntibirimo kutugora kandi nizo z'agaciro ariko ibyo itwongerera ngo tubeho nibyo biturangaje nibyo bituma tudatekereza ngo tuvuge aho tuvuze ngo kuko iturangazwa n'ibi byose kandi ari by'igihe gitoya Imana idufashe cyane amen byanze bikunze umuntu wese cyane cyane muri iki gihe afite ibimuremereye ubuzima busanzwe turimo ubungubu buraturemereye abaturanyi bawe warimwe na rimwe wenda barakuremereye cyangwa nawe urabaremereye abana wabyaye urimo gusanga bamwe bashobora kuba babaremereye cyangwa abandi bakaremerwa n'ababyeyi babo umugore washatse akakuremerera cyangwa umugabo wagushatse akakuremerera amagambo y'abantu aremereye abantu ubungubu agatesha umutwe cyangwa ugasanga yabonayo aremereye abandi urugambo ruri ahangaha ruraremereye kandi ruremereye abantu benshi kubeserwa gusebzwa gusebanya kandi nta mpamvu biremereye abantu benshi zagera muberekwa basigaye babona uburozi gusa zo bigakabya kuremera Imana igenda ishaka uduheko udupfunyika tw'ibiheko
awi vuge akavuka iminyane n'urwango n'iminyane gasenyuka jewe navuze ngo siyo mana itaramiweho muri nibatu uyu munsi siyo mana badusenga siyo twizeye cyane kuko aho imana ivuge haba amahoro n'imana y'amahoro si imana itera umuvurungano yego imana yakishakisha imiti bimenetse ikayisanganira izo nizo bidukwiri amaganya y'ubukene aremereye abantu kugeza aho bamwe biyanga bagasara bashakira no kwiyahura inyongera z'ubukire nazo ziremereye abenshi bagahinduka bagakora ibindi bintu kandi bagahinduka ntibamenye nk'uko bari basanzwe kubera inyongera kandi igihe gito cyane yego Yesu yarabyitegereje abwira intumwa bari bari kumwe arababwira ngo ufite ikibazo mu minsi y'imperuka hariya muri Luka igice cya 21:34 arababwira ngo ariko mwirinde imitima yanyu ye kuremererwa n'ivutu ngo no gusinda n'amaganya y'isi ngo umunsi utazabatungura ngo kuko uzatungura abantu bose bari mu isi yose ngo kandi uzabameze nk'umutego ngo nuko rero muje muba amaso musenga iminsi yose kugira ngo mubone kurokoka izo zose byenda kuba ngo no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu Pawulo ati yemwe Batesaloniki 5:5 kamanuka yaravuze ngo kuko abasinzira basinzira nijoro n'abasinda bagasinda nijoro ngo ariko twebweho ubwo turi abamanywa haleluya amena ngo twirinde ibisindisha twambare kwizera n'urukundo bw'icyuma gikingira igituza ngo kandi twambaye ibyiringiro byo kuzabona agakiza k'ingofero ngo kuko Imana itatugeneye umujinya ahubwo yatugeneye guheshwa agakiza n'umwami wacu Yesu Kristo wadupfiri kugira ngo nituba turi maso cyangwa nituba dusinziriye tuzabaneho nawe Imana ishimwe amena ngo nuko rero muhumurizanye kandi muhugurane nk'uko musanzwe mubikora nibyo byibi tutaza tuvaho nibyo byiza niba ture muhumurizanye mubwirane muhugurane mukomeze mubibwirane mubwira abantu tureke kurangazwa n'inyongera y'igihe gito manishimwe amena hari igitabo ngira ngo abantu bose benshi bakuze barahabayisobye cyane cy'umugenzi ari ahantu ni iyerekwa ry'umuntu yerekwa umukristu ubuzima bw'umukristu uko bwamera bazavuga umugabo witwa mukristu ngo amaze kubwirwa amakuru n'amubwiriza butumwa ngo amaze no gusoma amagambo y'umuzingo w'igitabo ngo abwirwa nk'ukundi igihugu arimo kigiye kuzarimbuka noneho ngo yigira inama yo guhunga akakivamo yego ariko ngo yari afite umutwaro umuremerereye cyane umutwaro w'ibyaha n'ibibazo bimuremerereye cyane dore ko n'umugore we n'abana banze no kumujyana nawe icyo ni ikibazo yari afite cyane nuko ngo agitangira urugendo abakubitanye n'uwitwa Nyamujirya Nino n'ubundi ngo nimudakurwa ku ijambo amena amena ngo nuko basaba mukristu batireka tujane mukristu ati muze tugende nuko ngo baragenda batangira kumuganiriza ngo baramubwira bati noneho bangutubwira ko tujanye ibyo tuzabona mu ijuru ni ibihe mukristu ngo arabasobanurira ni byinshi wasoma igitabo cy'umugenzi ayibona ariko iby'ingenzi yarababwiye ngo ibyiza tuzabona mu ijuru ngo ni byinshi cyane
mw'ibyamaso atigeze kubona ibyamatwa atigeze yumva ngo n'ibyumutima utigeze utekereza arababwira ngo izo zose tuzabibona ngo kandi tuzabona imana n'amaso yayo yego imana ishimwe amen tuzabona imana n'umwana tuzabona n'umwuka wera tuzabona abamarayika bose n'ingabo z'ijuru ngo tubona batubanjirije arababwira ngo ariko iki kiruta byose ngo tuzahabwa n'ubugingo buhoraho amena kandi ngo tuzaba dufite n'amakamba ikamba ryiza ryo kwizera no kunesha niba twihanganye twajyana namwe urugendo twarusoza yego nyamujirya n'intongo yamumubwira ati twihute cyane twihute dore ko twobisingira ariko umukristo ngo araremererewe ashaka kumwigana ngo reka bihute nuko kubera ko atamenye kwikontrola atamenye ko afite umutwaro ngo agende gahoro ngo aragenda we kwisanga saka yikubise mu isaha y'ubombi baguye mu isaha y'agahinda gasaza kubera kuremererwa kutitondera ibyo yabwiwe n'amubwiriza butumwa kutirinda abo bagendanye kudashishoza ngo amenye igihe arimwo usanga mu mwijima ntiyabasha no kumenya neza aho ari bukura ikirenge n'abashinga ikindi kandi ngo hari amabuye yagombaga kugenda akandagiraho ngo agatangwa agagenda atambuka gahoro gahoro ngo kugeza yambutse iryo saha yataribuyemo ayo mabuye ngo kwari kwari ugutera intambwe agatera kukwizera yego yatera indi ntambwe agashaka ibuye ryanditseho kwiringira agashinga w'ikirenge ni nk'ayo bariko bagenda batara muri iyo sayo kugira ngo babone uko bambuka yatera intambwe agatera kukwezwa yatera imbere agatera intambwe kugukiranuka agatera kukwirinda kudashidikanya agatera intambwe ku masezerano akavuga ati izo arizo zose ngiye kuyashikira iyo agenda akurikiza ayo mabuye ntaba yaraguye muri iryo saha ariko kubera ko yajyanye n'abo bajyanye nabo hari umwanditsi umwe mu banyabwenge bavuze ngo umbwira w'umugendana nzakubwira uwuri we yego dimwa kiti frekanti jitegere kiti yuwe iyo aza kumenya nyamujirya nino akamenya namudakurwa ku ijambo aba aritunze agakurikiza izo yabwiwe n'amuvugabutumwa cyane nuko ngo bituma agwa mu isaha y'agahinda gasaze ariko ngo nubwo yaguyemo kandi yaguye habi cyane ngo ariko arwanaga na ku nkombe yo hakurya ngo atagarutse mu isi yo mu irimbukiro niho Pawulo yavuze ngo dukubitwa hasi ariko ntiturambarane nyamujirya nino we ngo arwana yikuramo agaruka agana mu isi izarimbuka akubwira amagambo mabi cyane ati ibi nibyo watubwiye ngo tuzasezeranywa n'ibi dutange kubonera aha ngaha ubwenda uzabiragwe wenyine ntabwo ndikurikiye ubwenda uzabiragwe amaze gusubirayo ngo haza umugabo witwa Mutabazi guhagarara ku nkombe aleluya amen dufite umutabazi wacu yego ngo rimwe na rimwe asa nk'aho adahabona ibyo turimo ariko ntabwo bari kure bavuze ngo rimwe na rimwe ngo imana isa nk'aho itari kumwe natwe ariko ntacyo bayaga ibitureba umutabazi yari hafi waramubwira ngo rambura ukuboko kwawe ukumusingirize arakumuha ugomba kumuhayara kurambura mukuramo mukristo umwe agiye kuzamuka wa musozi w'uruhanya wabona mu mizi yawo hari isoko y'amazi meza nuko ngo arabanza aragenda aja kuyanywaho akaza ndimi ziva ngo ku musaraba haturutse
iri bari mari nyota baha mwele amazi meza amazi yubugingo arabanza ritonda akaraba indokarera ntiyajaba aritonda ntiyajabaguza anywa amazi yitonze ayishyiramo imbaraga bawuzamuka ayakamba kama ngo agenda maka amena aragenda ngo ageze mu mpinga yawo asanga akazi ngo araruhuka n'izingizi izi ziturangaje n'izi turimo kwirwa tugenda tugakitakita tukazigura ntituzibemo tukirwa tugenda tukazitahamo tukazivamo zije tukagira iminsi itatu tutaziraramo nako kazi yari yarayemo ariko karangaje benshi n'akandi ukinyongera karaho ukagafatira mogeje ariko ntukararemo inyongera iraturangaje kuko turangajwe n'inyongera y'akanyagato kandi ari umuruho gusa nuko ngo akicaramwo akaryamamo nyuma yabo ngo asinziriramo ndetse ngo yibagirwa muzingo w'igitabo yobo yaravuze ngozaha byanje ngo arige n'abipfunyitse mu ruhago rwanje ngo ndabyikorera yesu ati mwirinde imitima yanyu ye kugwa ivutu tureke guhaga tureke kugira umurengwe tureke gusinda nubwo byaba byiza cyangwa ibyago uko byari bimeze kose amaganya y'isi no kwifuza birenze urugero birya byose twavuze haruguru zose yesu yabwiye abantu bazagira mu isi y'imperuka twagombaga kubyirinda kuko n'inyongera igihe gito yaba ari imibabaro n'igihe gito ni ko umurinzi yavuze ngo n'imibabaro n'igihe gito ngo habe n'ijoro naryo n'igihe gito haleluya amen amen yaba ari ubukire uko waba umeze kose icyo ufite cyose nibuke wa mugabo ngo wamaze kubona ngo ko yahinze imirima myinshi irarumbuka ngo areza ngo yagura urugarama rwiwe ngo arahunika cyane ngo arangije abwira umutima wiwe ngo ruhuka ngo kuko wibikiye byinshi by'igihe kiri imbere ariko ngo muri iryo joro haza ijwi riramubwira ngo wamupfuwe ibi byose warundanije biraba ibyande ko uyu munsi njyana ubugingo bwawe ntakiriho ntakiriho n'ibihendahenda by'amaso n'ibya bindi mu kirisu ntamwizerwa bageze muri ya soko y'imburamumaro ngo bashakashaka ikintu bogura barakibura bakabwira atari kumuha abagabo nawe ni ugukabya mu isoko zimeze gutya muri izi supamaketi ziri ahantu waba uzi icyo mugura barabwira ati ntacyo twabonye icyo twashakaga nta kirimo mwashakaga iki n'iki mwabuze mu binezeza biraha bati twashatse ukuri turakubura ukuri nta wakikubona nuwagusanga gusanga muri iyi niba turi wavuga ko atagira ibimuremereye wenda kuri uyu munsi yababeshe ugenda abantu bose ubona bagenda abantu umurinzi kurya yavuze ngo ukabona abantu bagenda bikoreye amaboko ngo wabaza ngo niki bakava ngo ni ibibazo bamwe basigaye bagenda bivugisha abandi bihebye nuko cyane cyane badafite ikibakingira mu bihugu byinshi bikize n'ibindi ndetse biteye imbere bakiyahura bakiyanga kugeza ubwo birangiriza ubuzima afite akazi gakomeye kandi keza banahembwa neza urasanga ibibazo ari byose zarasaritse mu mitima yabo ntaho bataremererewe nta na hamwe no mu bashumba bararemererewe ukeza nubwo ngo azayibaza ngo ari kubundi wabishingukamo amatsinda yose ari ay'abamama ari ay'abaririmbyi b'abakorari ari abagira gute bose hararemererewe
kubera inyongera abana ntibacumvira ababyeyi ngo ababyeyi barabaremereye ibyabo birashaje izo murimo n'ibya kera n'ibyanyu twebwe tugomba kumera gutya isi yose iraremererewe abantu barapfu inyongera idutesheje umutwe nuko abana b'ubu ngo bararemerewe cyane n'ababyeyi barashaka kuba bonyine no gukora ibyo bashaka bamwe basigaye bikwera abakobwa bakikosha kandi bakishingira igihe bashakiye bagatanga abantu bararemererewe inyongera aho kwijere neza uvemo amashimwe y'Imana uti Imana wankuye ukabungejeje ahangaha reka ngushimire izo nyongera ziyobeje abantu benshi twasomye ngo nihinjega barambiwe haleluya amena tureke kurambirwa igihe kiratwegereje kuruta icyo twizereye eko tureke kurambirwa ibyo wabwiye izo bakubwiye niba ari isezerano z'ugendana wirambirwa reka gushidikanya n'ubwo urugendo rwaba rukubanye rurerure ihangane amena amasezerano ufite ntiwibwire ko yatinze tegereza eko ariko iyo utayategereje ugashakisha inzira z'ubusamu zikubyara ibindi bibazo zanyongera gushaka za vuba vuba zibyara ibibazo muze mwibuka Aburahamu na Sara turaza kubivuga hepfo gatoya ntababarambiye ariko tugeze mu gace cyo kuva nubwo biremereye nubwo bigoye atakama nubwo bimeze gutya nakaza mwera amena Imana ishimwe amena tukayibamo nk'abatayirimo tukarya nk'abandi ariko tutarya nk'abayicayemo ego yarabagweho nimukora mahamba buracya tugenda turimo turagenda ariko ntituyicayemo impamvu zirafatika nibyo tubona buri munsi biratwereka ko atari wa haleluya amena amena ndanza kubona abantu barambirwa ko turavuga n'abantu bakuru kuri urubuga rwacu sigitangaza hariho abantu bageze mu rwego rwo hejuru tuzatuvuga muri bibiliya ariko ibibazo byabaremera bagashaka no kwiyanga twafata urugero rwa Eliya umugabo w'igitangaza umuhanuzi w'umuriro amanutse avuye ku musozi wa Karumeli amaze kwica abagabo 850 bo muri bashira n'ibigirwamana n'ababari ariko ngo Yezebeli gusa mutumye waramwa ngo ejo magingo aya ngaya ninda guca igihanga ngo imana zacu zizaba imbore umvaga ko bagira n'imana nyinshi zitari imana imwe Eliya wari uvuye aho hantu wabonye imbaraga z'imana umuriro w'imana wamanutse ukaza ukamutetura imbere y'ibi bigirwamana ariko ijwi ry'umugore gusa rimubwiye ngo ejo nk'ikigeni ndaguca igihanga iyo umuntu yarambiwe ntakita muhamura azabona n'abaringa akayikanga agatinya n'igicucu ciwe Eliya ngo akibyumva ngo ayabangira ingata arahunga ngo aragendagera mu butayu aryama nabi aryama munsi y'igiti cy'umurotemu ngo yashakaga gupfa y'abantu barambiwe bisabira no gupfa ariko umurimbyi yavuze ngo nikuko iturizwa n'ibyago biriho kandi by'akanyagatoya ariko kuko yari umugabo ukundwa n'imana umumarayika amuzaho ngo aramukangura
wasanga umusimu utaze ku makara n'amazi mu gacuma waramugera ngo yewe yabyukurye kandi umwe ugira imbaraga ukomeza urugendo yego yamwaye makanse iramuzamura kurangwa aje kuruhuka abanza aruhuka yamuza dusoma kava ngo aje kugaruka garuka ari Yohana cibihanga abandi twatubwiye mu za teoloji ari kwiramuruhura uwo munsi arazamuka yari saramureba amukurikiza amaso n'ikindi cigwa twakivuga ariko aragenda aza kuruhuka kuko aragize iminsi ahangayitse ego niyo iyi ntega barambiwe ariko Aburahamu we nawe byamushyitseho ahabwa isezerano afite imyaka 75 ngo aze kugeza 95 yumva biranze eko Imana yari amyimubwira ubwayo iramubwira ngo mwiye kuguha imbaraga nzaguha igihugu kizabe gakondo yawe nzakuraga Kanani ntabwo ari igihugu yabahuje Kanani igihugu Imana yamuhaye ariko nubwo yabwirijwe n'Imana isezerano ntiyaritegereza ararambirwa aciye ubusamo ari we ari Sara bose bararambirwa Sara yamaze aramubwira ngo ariko wa mugabo we urabona inda yava nk'umwana koko ufatura mujakazi wawe twavanye mu giputa akubyarire umwana uzakura uzaraga ibyawe ngo bitazasigara bizungurwa na yazara umusumba wawe kurambirwa kuranezwa no mu ijambo kumva ijwi ry'Imana ikavugana nawe apana basiga bavuga ngo twumvishe Imana ngo Imana yambwiye akabishera Imana Imana itabesha akava ngo yavuze gutya amare gatiranya abantu ariko yumvishe Imana iramubwira ariko kubera kurambirwa no kuremererwa yego ashaka kubivamwo aciye ubusamo ariko aza kwigaruka ntatubwiza kumutesting imaze kumuha uwo mwana amugongera umuntu mure ni nawe biziva ngo yamusubijwe nk'uzutse yego ariko Imana iteri niravuga ngo wamugabura nkunda agenda umwana wari ubonye mu zabukuru ariko warubwiye kumutanga kandi yagiye kuva gushidikanya cyangwa nk'uwayuhiza yari yamashitangira Imana ngo yaramufashe aramubalansa afata Imana yishyira aha afata Isaka amushyira aha ngo arareba asanga atanga Isaka ntabiro afite baravuga ngo yamumpa nk'inamuzuye ariko sinaganya Isaka n'Imana yaje amena gituma badasaba kwizera ni ibintu bagiye bakora bituma babyara umwana utari uw'isezerano n'ubu ni bubagoye kuri uyu munsi rubyara umukomokaho izo ntambara bahora kugendera imbere y'Imana hari umwanditsi wabigeranije ngo n'umwana na nyina ngo uyu mwana ashize umwana mu mugongo ngo abari kure ngo ari kwiyamushyize ku nda ngo azahabonera ibintu bitatu ngo abari hafi y'umutima wa mama we uyamushyize mu gituza kandi ngo azumve ubushuhe bw'umubyeyi we ngo akagubwa neza ikindi ngo abari hafi y'ibiryo bimutunga by'intungamubiri aba yegereye amabere akonga agaceceka akagubwa neza amen hari indirimbo twebwe abaye mu gaturika twaraga tuzina nubwo tutazi ahigeshazo zaciyehariza naza n'indinda babaga banacunda mu makwe bakaririmba bakavuga ngo nzagweka kunda ngo kuko ku mugongo ari kure aho niho Imana izidushira nubwo tutazaho tureke kurambirwa iduhetse si ku mugongo gusa ahubwo dufite ku mutima wa haleluya haleluya Imana si ikigirwamana ni Imana tudapfa kuvuga ngo mana mana ni Imana imenye ibyo dukeneye tutarayabwira izi kumenyera ibyo utarasaba ikakugenera ibyo utarayisabye ngo ibasha gutanga cyane cyane ibiruta ibyo twibwira n'ibyo dusaba
Ego. Ariko kuva ngo twihangane tureke kurangazwa n'ibiza kanya gato. Tuzagenda tubiganiraho iyo dufite sije kuri kizinyongera. Tuje no muri pratique kuko turimo abantu bakuru n'iterano ry'abantu bakuze mu mwuka no mu bwenge. Twongere twibukanye niko twavuze ngo tuze tubizibukanya kuko bisaze. Amen. Tureke kurangara bene data. Tashko twageze tutaragera aho twasezeranijwe ndaho muri iti ndaho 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 amena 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 Yakobo ngo arimo kwangara ziharani kwa nyirarume kubera gushaka inyongera amaze kuriganya mukungwe ngo aragenda ageze mu nzira amaze kurambirwa ngo amaze kwiheba cyane wayisegura ibu yararyama wagiye kubona abona bamareka bazamuka abandi bamanuka umwanditsi mu gatabo kamwe aravuga ngo yibaje niba ngo uko gukura nk'uko bamarayika niba babarusha ariko yaje kweza igisubizo aravuga ngo nta bamareka baruhwa ngo ahubwo yaje gusanga bakora kuri kumuhamagaro wabo ngo kandi bagakora kuri gahunda y'Imana. Amen. Imana iti we Yakobo nugendera imbere yanjye nzakurinda. Yakobo nawe arirahira aravuga ngo Mana yanjye nugendera imbere yanjye ukagenda ukumwirira neza akazagaruka amaho nzakubaka igitangiro cy'ishimwe. Ego. Mana ishimwe cyane. Amen. Twasomye muri Zaburi 118 nja gusoza. Haravuga ngo uko yabicaga ngo niko barushagaho kubaririza ibyaha yego bakabaririza iby'Imana nubwo duha duterwa nubwo duha dutwikwa nubwo duha twangazwa nubwo duha duterwa amabuye nk'aho turi inyamaswa ariko bazaga bazinduka kare bakaza kubaririza iby'Imana bakabaza ngo Imana yacu ikunda iki Imana yacu yanga iki wayegera ute Imana yacu idukunda bingana iki ngo bakazinduka kubaririza ibyaha. Haleluya. Ukabaririza gukora kwayo ukababariza ukwizitabara ukabariza imbaraga z'Imana ukabaririza imbabazi zayo ibyo ukabyumva cyane bikakubaka bigatuma iheba cyane ngo urangazwe n'ibyo ureba. Amen. Mwene data ntugatinde ubaririza umuntu cyangwa ibyo abantu bakuvuga cyangwa yabivugwa hanze. Wewe uzutinda kumana uyibaririze mwihererane uyibwire ngo se Mana we Imana aba ariyo utindaho uyibaririze ubaze ubushake bwayo kuri wowe uyibaririze ubaze ijambo ryayo uryigereho ugere umutima wawe ubwe ngo si umwanya wampamagara nagusanga koko nguko wambaye amahirwe kugusanga nagusanga cyangwa nararangaye Aburahamu ngo yabarije Imana nyamana ngo amare kwimenya ngo areba n'ibigirwamana byasetera ngo amenye Imana yaremye ngo ibyo umuntu atashobora gusobanukirwa kandi arabyitegereza atabibwirijwe atataramye nk'uku atagiye guhanuza ngo yatekereje gusuka undi Imana yashyize mu muntu amaraso ikayagomera ntakame ukayavukana ukagenda usaza urugomero rukurimo rw'amaraso agenda azunguruka mu muntu ni siyanse ndagusobanura n'ubunyizi yakurenga urugomero uhora amaraso agasaza mu minsi 120 karema yaje ukagenda uyasaza ibyo byose arabyitegereza abona ko Imana zasetera zitakoze izo ngizo twebwe turabwirizwa buri munsi turigishwa ariko guhinduka ntibishoboka
kurangara gusa no gushaka inyonga n'izo twimirije imbere watekereza ku ntimana yawe umuntu ikigega cy'umwuka ahora ahumeka kitazagira waravuze aravuga atari ko imana imana za data atera ntabwo zimeze nk'imana imana ngo yama ngo ibonye umutima we yamiramo abiramuhamagara ngo iba ngimukopeza imwereka ijuru uwo munsi ngo yamafata icyemezo arava ngo ntabwo nzubaka muri iyi si biza bituvuga ngo ahita nko kwibera mu mahema kugeza igihe yarangije ikintu cyonyine ngo yaguze muri iyi si ngo ni isambu gusa yo guhambamwo sara umugore we nta kindi kintu we yigezaga ntiyarangajwe nabyo nicyo gituma azahitwa data wo kwizera imana itera intoni y'abanywa ba mugabo ngo ndakwemeye yabimubwira ngo kubera icyo ngicyo ukoze aburahamu iravuga ngo ndagutegeka uyu munsi va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so uje mu gihugu nzakwereka nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzaba umugisha kandi nzaha umugisha bazakwifuriza umugisha kandi uzakuvuma azavumwa kandi muri wowe ni mu miryango yose yo mu isi izaherwa umugisha amen aburahamu yamanywaga ahaguruka aragenda nk'uko uwiteka yamutegetse yego imana ishimwe amen agenda ahawe vizio bamwe ari mu kuvuga ngo nagize vizio vizio ntawe uzuyigira vizio ni ukwerekwa ikakubwira uwo ukora purani ariko vizio ntawe uzugira vizio ngo nagize vizio ngo nzinduke mfungure itorero ntabwo ari byo iyo uvuga uti neretswe anyere kuko nzabikora yamara ya vizio igashya uwo ukora purani ukavuga uti natekereje gukora ariko vizio nicyo weretswe kureba icyo weretswe ariko nuva ngo nagize vizio niyo iyo wiremeye se ariko yareretswe yerekwa ibintu aradesida arahaguruka aragenda wagenda nk'uko uwiteka imana yamutegeka mureke ariko tugenda bene data tugenda uko imana idutege kuko ijambo ryawe ritubwira cyane dawidi ngo yabarije iby'imana wagaragara ngo reka ariho nzigwira mpisemo kwibwira imbere y'imana Daniyeli abariza iby'imana arabibariza iyo bari baragiye mu bunyage ngo yamava ngo sinurangazwa n'inyongera naho ndi yamava ngo sinshobora kwiyandurisha iby'ubwami imana ishimwe haleluya ana abariza iby'imana abariza iby'imana ruha eri umutambyi arirwa ibyo ari byakazi amwita umusinzikazi ariko arayitegereza ngo ushyira mutetu uri mweza samweri amena umutabarije iby'imana zibarize iby'imana zibarize ibya yesu bigeze itangira gutemwa zicibwa ibihanga kubera ko zabarije iby'imana haleluya inyongezo zaturemereye cyane nizo twirirwa tubaririza ahari imari ibihugu twabona nk'ubutunzi tugatunda tugakira kubaririza uko inyongezo zaboneka nubwo ikiguzi cyabo cyaba uri kumena amaraso biraborohera cyane kuyamena abo yamena aho kubaririza iby'imana ngo ari byo dutindamwo ni ukwirwa babariza ibinezeza n'aho byaboneka yego ariko muze twiherere tuje inama ni kuwiteka imana avuga amena tuje ahantu hatari abantu mbese twitandukanye n'iby'iyi si nayo n'abasate n'abashaka iyi si twaratoranijwe comme les élus twaratoranijwe ntitumene nk'abataratoranijwe amen hari ikikuremereye mwene data muri nibature ikintu waba wiyumva mutima wawe wumva ko ikuremereye iyo nyongeza arakubera ikintu kikuremereye nta wundi wakwita kwa runi yesu yego aho uri niba wicaye ku gitanda niba uri mu salo niba wazutse niba uri mu modoka wawe ugenda uzamura ukuboko kwawe ubwire imana haleluya amen wibwira uti mwami waje ndagukunda kandi nkunda ibyawe
ari n'itatemere gishwa no gutuma kingusha mu isayo dashora kwikura ego ahuri uzamure kiganza cawe ninka wagagutse mu rusengero ukabihamisha kwereka satani ko wabamashi wafashe icyemezo mani si hanyuma tuze gusaba umubyeyi wacu niba ari kuri telefone atwumva muzehe kuva mu bijombo Nowa niba twumva adusengera Imana yego ndabumva niba twumva dusengera Imana inyongezo zimaze abantu inyongezo ziraturangaje usabira ijambo ry'Imana tsigira akamaro mitima no muri iki gihe Imana ikomeze utoze kuyitaho no kuyumvira igihe cyose muzehe uratwumva ndabumva ngaho usengera iteraniro umubyeyi murakoze cyane ya mbere yuko dusenga reka dushime Imana ya bitumye nibuka igitero cy'indirimbo kivuga ngo katika neno la Bibiliya yetu tunaupata utajiri wote amaze rero nk'uko bari batubwiye twe kurangazwa n'iby'igihe gitoya ariko katika neno la Bibiliya yetu tunaupata utajiri kandi havuze ngo utajiri wote reka dusenge tutajya gutinda uwiteka imana yacu duciye bugufi munsi y'ukuboko kwawe gukomeye turagushimira ibyiza watugeneye ukabitegura muri Kristo Yesu ibitagerwa ku minzani y'abantu kuko nta minzani yagera urukundo rwawe n'ubuntu bwawe ijambo ryawe rizima twumvise mwami muri uyu mwanya usabiye imitima y'abaryumvise kugira ngo ijambo ryawe rigere mu mitima yabo imitima yabo igubwe neza imitima yabumvise ijambo ryawe mwami ibone umwanya wo gutunga ijambo ryawe kandi ibone umwanya wo kwitaza biriya biturangaza ariko ahubwo dutumbire ijuru kuko ariko ijambo ryawe ritubwira rero tubwira ngo duhoze amaso yacu kubiri mu ijuru aho Yesu ari atari kubiri mu isi mwami nta wundi wabidufashamo atari wowe icyo cyatumye nawe wamuririmbye aririmba aravuga ngo fata ukuboko maze ungendeshe ungeza gushaka mwami natwe turagukeneye kugira ngo udufate ukuboko utugendeshe utugeza heza ushaka dusabiye umugaragu wawe umaze kuvuga ijambo ryawe mwami kugira ngo umwongerere kandi aho yakuye uhongere byinshi reka ibigega by'ubwiza bwawe bisandazwe mu mutima we kandi ubundi uiteka mana n'abandi bose bumvise ijambo ryawe ureke ijambo ryawe ribareme ureke ijambo ryawe ribafashe biriya byose bituzengurutse bituma turara dushinze inkokora reka kubwa imbabazi zawe no kubwa urukundo rwawe mwami uvuge ijambo rimwe gusa rihindura ubuzima bwacu wasanze wa murwayi wari ugeze imyaka 38 ariko ngo uvuge ijambo ubuzima bwe burahinduka kandi umunsi uracyari wa wundi ntuhinduka uko wari urejo n'uyu munsi ni kuri haleluya amen haleluya amen turagushima mwami kudasaza ngo uhinduke ubwire n'igicucu cyo guhindagurika turagushima kudasaza ngo witwaze akabando turagushima ko kuri Imana nyamana uri Imana ije ivuga bikaba uri Imana ije itegeka bigakomera uri Imana ije isura abantu bayo bari mu nzu z'imbohe ukabasangamo kandi ukabagirira neza ushimwe kuko naho mu nzu y'imbohe naho tuhabonera ishuri ryawe mwana aho tugenda hose ibyo tunyujijemo hari impamvu ibibi guteye ni ukugira ngo twigishe ni ukugira ngo udusobanurire tubashe kumenya imbaraga zawe n'ubwiza bwawe mwana turagushimiye ko twumvise kandi tugushimiye ko tubwiriye neza tugushimiye ko tuganirije muri iki gitondo oh haleluya reka aho tukwirirwa wowe ukomeze gutekereza ijambo ryawe cyangwa